Turabashuhuje cyane mu izina rya Yesu. Mu itangiriro hari hariho umwijima, ubwo Imana yavugaga ngo habeho umucyo. And out of the chaos God brought forth order, which was the firmament. Nubwo byari bimeze bityo, ibitari ku murongo Imana yabishyize ku murongo nanone, kandi nanone irema ijuru. Then God gathered up the waters in one place under heaven, and Nanone Imana ishyirundira amazi ahantu hamwe, hanyuma ahumutse haraboneka, ahumutse habasha kuba haboneka. Nanone baratubwira uko Imana yagiye irema kera mu gitabo cy'Itangiriro, murabizi. like the seas and the lights. The earth was also good and made beautiful. Imana yanejejwe cyane n'urumuri n'ibindi yari yaremye. Then God said, "Let this earth yield seed," Nuko Imana iravuga ngo and the earth reka isi nanone yuzureho fruitful bounty, ibimera by'ubwoko bwose, buri bimwe byose byera utubuto twabyo. making the sun to rule the day, Imana itandukanya to rule the night, amanywa nijoro, and he made izuba ritwara amanywa, hanyuma ukwezi n'inyenyeri bitwara ijoro. Imana nanone yarakomeje ikomeza igikorwa cyo kurema mu minsi 6 y'irema. form with creatures, Imana nanone yatumye rwose amazi yuzuramo ibinyabuzima n'ikirere biba gutyo, ndetse irema inyamaswa ku isi. in the air and in the sea. Ibyo byose Imana yatumye rwose mu nyanja, mu kirere ndetse no ku isi habaho ibinyabuzima. Nubwo ibyo biremwa byose byari byiza, ariko ntabwo byari byuzuye, hari icyo Imana yaburaga. Byatumye Imana irema umuntu, umugore n'umugabo, niko Imana yabaremye mu ishusho yayo, kandi baha gutwara isi. Niyo mpamvu ibyo byose Imana yatumye yuko byakwandikwa, bikaba inkuru y'icyiza n'ikibi, bigashyirwa mu gitabo cy'ubutunzi bukomeye cyane twita Bibiliya. Nanone twinjiye igihe isi yari yaranduye cyane kandi abantu batagikunze Imana, kwishyira hejuru kwa muntu kugwiriye. Nanone inkuru y'umwuzure, Lew Ayres yakinnye ari Nowa, abandi bakinnyi nabo bagiye baboneka gutyo muri iyi filime, ariko muri rusange ni filime ya Nowa. Filime ya Nowa n'umwuzure niyo tugiye kubasha kuba twareba. Nanone kuri iyi nshuro tukababwira tuti ukore subscribe kuri channel yacu ya VPM SPS, ujye ubona amafilime nk'aya ngaya. Hari igihe cyageze abantu rwose bishyira hejuru mu maso y'Imana, kandi ibiremwa Imana yaremye nabyo byari byinshi, byari byaramaze kuba byinshi cyane, ariko abantu bo bari barishyize hejuru. Yari yarabahaye uburenganzira bwo kumenya icyiza n'ikibi, ariko bakoresha ubwo buryo, umuntu ava mu maso y'uwamuremye. Kandi nanone imirimo yabo y'abo bantu ubwabo bishyize hejuru kuruta Imana. Ni ukuvuga nanone ubutaka, uwitwa Kurora akaba yari yarabaye umwami muri icyo gihe Nowa yariho. Nanone nguko uko bagendaga, kandi ngo bari barishyize hejuru. Ni ukuvuga nanone abantu bose kubera bari barabaye babi, hari hariho umuntu umwe gusa witwaga Nowa wubahaga Imana, abandi bose bari barayobeye mu nzira mbi. Yari afite abahungu batatu, Hamu na Shemu na Yafeti. Ni ibiki bimeze gute papa? Bana banjye, Oruharati amaze gushimuta abantu bo mu misozi. Why do you weep for the wild, your father? Data, ahantu aho ariho hose barabikora muri uyu mujyi. As Shem, Japheth, my son. Bariya abantu bo mu misozi bameze nk'inyamaswa, nabo ntabwo ari abantu. Bana banjye, As we are, they abantu bo mu misozi nabo ni abantu, kandi natwe tumeze nkabo. to lead. Nabo bakenewe rwose kugira ngo bave mu mwijima bajye mu mucyo. Spear thrust into your heart. Ibintu nk'ibi rwose, data, ntabwo uzabura kubibona. Meadows for our sheep. Ariko si kuki tutava inaha? Quiver with stink. Dushobora kubona ahantu h'intama zacu twaragira mu misozi. Earth is green and the water. Twajya, njye navuga ko twajya nko mu majyaruguru. Is it not told the Hari ikirere cyiza n'amazi yaho ni ubururu. mysteries of life itself? My beloved son, Aha tuzabasha kubona amabanga y'inyenyeri, dusobanukirwe buri kimwe cyose tutuye twenyine. cities that men have raised, Mwabana mwe, imyaka maze ku isi nabonye ibintu byinshi cyane, ndetse nabonye imijyi myinshi abantu bubatse. I Muri byose, iyo mijyi yose imeze kimwe. Ndumva mfite agahinda kuba ibintu bishobora kuba byaba. Nta hantu na hamwe muri iyi si hari agahenge, hari ubuhumekero. Abantu bari barabaye babi cyane mu maso y'Imana, kandi byari nyuma y'iremwa, cyangwa se nyuma y'uko abantu bagwiriye cyane mu isi. Crime and corruption. Ni ukuvuga nanone ubucakara bwari bugiye bwarakomezaga, abana batoya bari barabaye abajura. Cattle in the open marketplace. Abantu nanone, ibiremwa muntu byarababazwaga cyane, bikarenganywa. Degraded man. Nanone akarengane n'iyicarubozo byari byarabaye uburyo bw'ubuzima. Abantu bari barataye nanone kubaha Imana, bajya mu buryo bwabo n'imibereho yabo. Hano hari umugabo w'ingabo nanone yaje kugira icyo avugana na Nowa. Much too good for the likes of me. You'll be proud to know I'm going to buy them all. Inyamaswa zawe ndashaka kuzigura, ni nziza cyane kuruta izindi nyamaswa zo mu mujyi. Ndashaka rwose ko twazihereza rwose umwami akazirya. Ayo mafaranga muravuga ngo ibice 30, twagomba kubona 300. Urashaka gukuramo inkota yawe ngo ndwanye? Njye nishe abagabo benshi wa mwabana mwe. Oya, tuza, tuza, tuza. Ariko nuguma kwitwara gutya, utekereza yuko uzakomeza kubikora n'umwaka wose n'umwaka utaha, nturamuka utwaye wishe bano bana? Mu yandi magambo, ubwicanyi bwari bukomeje kuba bwaba bwinshi. Ni mu gihe cy'itangiriro, ni inkuru za kera cyane nanone, ariko ziboneka muri Bibiliya. Baduteguriye inkuru, baduteguriye gutya. Nanone abakobwa nanone hariya barajya kugurishwa. Reba hariya harimo na Rira. What is she doing with Gorgot the woman seller? Ni Rira. Gugatage mujyanye hehe? Tetuza. It'll be all right. Tekereza, araza kumera neza. Ni umukobwa yakundaga nanone. My son has long favored Lila. Ni ibintu rwose hari n'amakosa. Had an understanding with your father. Umukobwa, uhungu wanjye akunda Rira, none ko umujyanye? Ibyo ngibyo bagomba kumva amafaranga menshi kuri uyu mukobwa rwose. Namuranguye, nanone ndaza kumugura, ndaza kuguha. Ngewe icyo nkora, Nowa, ni uko ngura abagore nkabagurisha ku nyungu. Here are 20 dinars. Cyane cyane aba bantu b'amasugi. Hano hari ibice 20 bya dinari. Ubwo uratekereza yuko ushaka kumuha umuhungu wawe? Ndashaka 100 ryose ryuzuye ry'amadinari. Yakomezanyije uwo mukobwa. It's all right, my son. If it Nanone umukobwa baramutwaye. we shall find a way. Tuza, nimba ari ubushake bw'Imana haraza kuboneka inzira cyangwa haraboneka uburyo. Nanone kandi nguko uko Guga yatwaye nanone abakobwa. Uyu we yarabagurishaga, yarabaranguraga akabagurisha, byose byari byemewe. Mubitegereze neza hatagira ubacika, cyangwa se nzakateho amajosi yanyu. Hano nanone umwami yari yateranyije abarwana. Dore umwami wari uriho muri icyo gihe. Abarwana ni abo ngabo bakundaga akavuyo, bakundaga kurenganya, bakundaga buri kimwe cyose. Bararwana. Abaturage bose bo mu mujyi babaga nanone baje kureba. Bose baranezerwa rwose, abantu bari yewe we, uriya wa mbere rwose abaye indwanyi. Nowa nanone kubyumva yagombaga kuza kureba ibintu byari biri kuba. Abantu bari kwitegereza cyane. Ntabwo ari byiza yuko wakwinjiramo. Please, Bishobora kugutera ibibazo. I do not. Turakwinginze. Other than the evildoers. Nkwiye kugerageza. Ndamutse ntababwiye, byaba bimeze nk'aho mfatanyije n'inkozi z'ibibi. Nanone yagombaga kuba yagerageza niko. Nimuceceke, nimutuze. Umwami arareba uwo musaza rwose. Nimuhagarike buno buryo bw'ubwicanyi. Savagery rules humanity in this ugly place. Ni gute mushobora gutekereza yuko ibi bintu rwose byakomeza gukorwa? Ni mu mumanura uwo musaza. Ni gute wavuga ubwira umwami n'Imana utubaraye? Ndagira nkubwire wororati. Everything of this world. It is a power of goodness. Hariho Imana imwe yaremye ibintu byose. God. And I cry out Kandi n'Imana imwe ifite imbaraga z'urukundo. that is done for love. Ndagira ngo nkubwire nanone yuko iyo Mana itemera ibibi rwose ukora. In the name of the true God, Lorati. Uri igicucu, ni njyewe Imana. Ndagira ngo nkubwire nanone. Creatures who have never harmed you. Ni mureke, murekure aba bantu mwafashe. Voice, Ulorati. Utekereza kuri nde, wa musaza we? Nta gusa ntacyo ndi cyo, ndi ijwi gusa rivugira mu butayu ribabwira kureka ibibi. Nimukora ibyiza, mwihane. Ceceka, ceceka, ceceka. Leave my city. Now while you still can. My city. Ndakwirukanye, mvira mu mujyi ugende. If you should return again, Ujye kure y'umujyi wanjye. you should return again. Kandi nugaruka ku yindi nshuro, Die. uzabona uzapfa, uzaba wakwicwa. You shall sure die, uzaba wakwicwa rwose. Dangerous thing you did. Nowa nyine bamwirukanye ku mujyi. Someone had to speak out. But it got Ntimurebe abahungu banjye? That made it no less important in God's eyes. Uluran might have had you killed. Bafashe urugendo. Nanone dukwiye kuva mu mujyi nk'uko rwose batubwiye. Did you see where? Muhagarare! Tell me quickly. Did you see where she went? Mwabonye aho wa mukobwa urira yagiye ra? Ni biki? The wench Lila has escaped. Yewe nawe ntabwo wamenye ibyo ari byo. You did see which way she Wa mucakara wanjye w'umukobwa yagiye. If I did, I would not. Ntabwo mwamenye inzira yaciyemo, mwa bagabo mwe. I must. Ntabwo niyo nabimenya sinakubwira. But I'm afraid it will be too late. Yewe nje ngomba kumubona, afite inyungu yanjye rwose, niwe nyungu yanjye. Ariko rero guga So, and I will be out a great deal of money. I would still buy Lila's. Ni ukuvuga nanone amafaranga ndayahombye. Umukobwa ya ariko nanone nubwo yatorotse nshobora kumugura nanone. Nubwo yabuze, ntumushakishe. Don't ask for the money. Y'amafaranga nta kibazo. Or if she's dead, Ariko ntuzasaba amafaranga numubura. we will abide by the bond. Cyangwa se nubigerageza nzamwice. Twamaze kugura nanone wa mukobwa baramuguze. Vayo muvandimwe, dushakashaka umugore wawe, umugore wawe mushyashya. Bari bamaze kuba bamutanga, bamugura. Nanone yari yatorotse aho bari bamufungiye. Nanone ni ukumushaka hirya no hino mu butayu. Tukubwira ngo mu by'ukuri iki gihe cyari kibi cyane. Ni isi yo mu cyiciro cya mbere, cyangwa se ni isi ya mbere y'umwuzure. Ni iki cyatumye Imana irimbuza abantu umwuzure? Mbese bakoraga ibyaha biruta iby'abo muri iki gihe? Ushobora kubyibaza. Nyamara abantu bari babi cyane. Arimo ahamagara arira wa mukobwa. Mu guhamagara ariko aramushakisha mu bitare no mu buvumo aho yaba yatorokeye. Kumbi yaramugezeho. Nimba ndaba umugore wawe, Dead than to be sold as a harlot by Gurgon. I'd rather be dead than to be sold as a Ndagira ngo nkubwire ngo nakwemera rwose kuba napfaho kugira ngo njye kuba igicuruzwa cya Gaga cyangwa cya Guga. Even now, my father goes out. Yabashije kuba yabona nanone ubu noneho papa yamaze kuba yakwishyurira amafaranga yose, yaranezerewe, arishima. Ku yindi nshuro yari abonye nanone umugore we ni Shemu na Hamu na Yafeti. Can you embrace us even Tuguhaye ikaze mu muryango wacu n'imitima yacu. call your husband? My heart swells to bursting with the joy of these brothers, and my heart swells to bursting with the joy of these brothers. Ndanezerewe rwose bavandimwe, ubukwe bwatashye. Take Lila, my son, upon Hamu, umuhungu wanjye, all wife, to love, urafata Rira protect her all. akubere umugore mu bagore bose bo mu isi. I so do with all my heart. Yego rwose. I so do with all my heart. Ndabikora rwose n'umutima wanjye wose. Yarabasezeranije rwose, ni ubukwe rwose butarengeje abantu 8. From whom all good and love proceed. Mana nkuru, Bless this union of Ham and Lilith. Mana ifite urukundo, Sakes you to be one in flesh and faith. Hamu na Lila ndabasengeye, uhe umugisha guhurwa kwabo kandi utume bakorera ubushake bwawe. Yego, umukobwa wanjye, umuhungu wanjye, ngaho nywa kuraka. Hari ako banyweyeho nanone, birasa naho ari ibya kera, ariko nanone mu bukwe bwo muri iki gihe nabyo birakorwa. Ariko ako banywereyeho hano ndabona ari akantu k'ibumba, barangije barakamena. Bamaze kukamena nanone wari umuhango, ni ukuvuga igikombe cy'ubukwe kiramenetse kugira ngo kigaragaze yuko urukundo rwanyu n'imibano yanyu rwose bitazigira bimeneka. Ni ukuvuga nanone bahanye utubizu, nanone ubukwe bukomeza butyo. Umukobwa nanone nyirabukwe aramutwara. Kuri iyi nshuro nanone uyu ni umuryango wa Nowa, bawirukanye mu mujyi kubera yuko ntabwo bemeraga ibyabo mu mujyi bakora. Nanone nibo bari batunganye mu maso y'Imana, dukurikije uko Itangira ibice 6 habivuga. Nanone kandi ndabona kuri uru ruhande ibiremwa byo byari byarabaye byinshi, kandi kubera icyaha nabyo byari byarazanye umujinya n'inzika, byari byaratangiye kuryana nubwo bitahozeho mbere. Ariko kuri uru ruhande nanone imirimo irakomeje, ni mu rugo kwa Nowa. Dough for our cakes, but we won't bake them till Noah comes back from his prayers. Father Noah's prayers take longer now than they used to. Turakora uko dushoboye dukora amakeke kubera yuko Nowa akwiye kuza rwose. Yagiye hese? Ati yagiye gusenga. Kandi koko Nowa nguriya mu misozi. Hear my Uwiteka Imana nkuru, my time is umva amasengesho yanjye. Men turn away and Igihe cyanjye kiregereje nka kurusha umuntu uwo ari we wese. God of my father's father, touch me with the light that I may Mana rwose yabasogokuruza, away from the darkness of evil. unkoreho kugira ngo mbashe kumenya ubushake bwawe mbere y'uko ndimbukana n'ubu bwoko iteka ryose. Imana yaramushubije nanone, yamusubirishije umuriro mwinshi no iramubwira iti: "Nowa, ntugire ubwoba." It is their failure that has made a world. Wagerageje kwitandukanya n'ibibi by'ubwoko bwawe. It shall be destroyed, Niyo mpamvu nkwiye kugukiza. and a new world begun. Isi izarimburwa n'umwuzure. A mighty ark, the ways and measures of which I shall Ariko uzubaka inkuge ikomeye ukurikije urugero nzaguha. and female of each of my creatures, together with those Uzajyanamo mu nkuge alone. ibigabo rwose n'ibigore bya buri kimwe, hanyuma rwose nawe winjiremo, nzahita ndimbura isi. Imana yamuhaye isezerano. Nanone yari ari gushushanya, aha ni 300, nanone izagira ubu ubwo burebure ko ari bunini cyane. All the creatures. Iraruta ikintu cyose kigize cyubakwa. Herdsmen. We know Ariko nanone hazaba hacu n'ah'inyamaswa. how to cut it, shape us. What holds it Ntabwo tuzi ibintu by'ibiti by'imbaho, ntabwo tuzi God will hide our heads and our hands. ibi bintu byose. Rwose iyi nkuge izaba ari agatangaza, kandi rwose ntabwo tuzayishobora ahari. When will it come, Father? Inkuge nanone bari gukora igishushanyo mbonera. Flood. None se data, The ark is built, and all the birds uwo mwuzure rwose uzaza, ariko Our hearts, Father. uzaza ryari? Bati ni igihe rwose inkuge izaba yamaze kuzura. Tell us what we have to do. Tubwira ibyo dukwiye kuba twakora. Shemu, weho but the priest. Several pouches of the gaudy stones. Uri umunyabwenge. Urajya mu majyaruguru ushake y'ibiti, ugure ibiti rwose, urebe ibiti tuzakenera. South to the land of the three rivers. Yafeti rero, These are woolen hides for poles to make urajya mu butaka bw'imigezi itatu. to make strong hands. Take your strength Nanone uragenda into the wilderness and begin the in ushake nanone ubundi bwoko bw'ibiti bwabasha guhindura inyamaswa. And if you can, Weho rero icyo ugiye gukora, the new young wife. uragenda ushakashaka inyamaswa uzegeranye, nibishoboka unajyana n'umugore wawe mumaze gushakana vuba. Mugende, mugende, nta mwanya dufite ubu ngubu. Nanone rero kohereza umuntu kujya kureba inyamaswa, niwe wohereje ahakomeye, kuko mu biti bwo byarumvikanaga, byari ukugura bisanzwe. Hari business ngufitiye, ndaza kuguhira ibuye ry'agaciro, hanyuma umpe kuba ubashe kuba wampa ibiti. Nta kibazo, ndaza kuba naguha amadenari 7. Nanone hano kuri uru ruhande inyamaswa zo ni nyinshi, kandi bohereje nanone Hamu kuba yazireba. Hamu mu kujya kureba inyamaswa, ibitera birakora amasiporo hariya, nta kibazo rwose. Yagombaga kuzirukankaho. Yewe, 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 akazi ntabwo kari koroshye. Zibiramuseka, ariko hariya kigenzi cyacyo bagifashe. Yewe, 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 yewe. Yewe, nari nzi ko nabifatisha umutego, naho uburyo urabona ngewe nagenze niyoroheje, ntacyo mumfashije iki ngiki. Nanone Imana yabahaye igitinyiro ku nyamaswa, babasha kuba bazizana. Dore n'ikindi barakizanye, barakizanye, ariko hafi aho hari urusamagwe, urusamagwe narwo mu kuza. Hey! Ruriya rusamagwe ninde uri burwegere? There now, my gentle friend. Let us get to know one Rira yagiye kurwegera. All God's creatures, and we have been chosen. Eee, uri inshuti yanjye, reka rwose tumenyane. See? Tuje rwose kugira ngo tubafashe, tube twabafashe. Urareba rwa rusamagwe narwo rurumviye. Nanone inkuge yatangiye kubakwa, yubakwa mu biti bikomeye, mu bwoko bw'ibiti byitwa goferu. Ntago bari bamenye imirimo yo kubaka, ariko Imana nikubwira gukora ikintu, izaguha n'imbaraga zo kugikora, izaguha n'ubushobozi bwo kugikora, kandi ugikore ku buryo uzarusha abari bafite ubwo bushobozi n'ubusanzwe. Ubwo Imana yategekaga kubaka ibyo mu ihema, yahaye n'umusore umwe ubwenge n'ubushobozi bwo gukora ibyo ngibyo. Ubuhanga mu by'ubugeni Imana yarabumuhaye. Kuri uru ruhande rero ibitera nabyo byaravuze biti: "Ntabwo twananirwa gutanga umuganda." Nabyo byaraje rwose mu kubaka inkuge, byari bihari, abakozi bari benshi. Creatures. There are more animals coming in every day, Father. How much time do we have left? Ariko inyamaswa zigenda ziyongera, data, none birageza kugenda gute? Send the flood. Dukeneye igihe. Imana, icyo ukwiye kumenya ni uko Imana itazohereza umwuzure inkuge itaruzura. Bagombaga gukorana none inyamaswa ziraha. Nanone Abakora imirimo yo mu rugo nabo barakora imirimo yo mu rugo. Filime ni Nowa n'umwuzure. 20 sacks out of them. Noah says we will need 50. 50? 50 sacks of flour would be more than we would use in a whole year. We'll be glad to have it. Once we are on the Murumva koko ifu rwose Do you think that we will be udufuka nka 50 tuzabasha kudutunga mu nkuge rwose umwaka wose? But we must Ntabwo bari bazi igihe bari barimo bategura ifu yo kuzakoresha mu mwuzure. Ntabwo tuzi igihe umwuzure uzabera, ariko dukwiye kwitegura igihe cyose uzaba wabera. What more can they take? We have nothing left. The seed plot. Can they take? We have Breeding stock. That is Ni iki dushobora kujyanamo nanone? the sons. It's our birthright. It's our birthright. Imirimo yo kwitegura ibyo kujyana mu nkuge yari myinshi. Why do you hide your eyes from your mother? Why do you hide your eyes from Kuki mumeze gutyo imbere ya nyokosha? Our inheritance. Mother, without the seed plot, we become beggars in the world. And how Ni ukuvuga nanone hari ibyo bise siplaka, tuzabikenera imbere mu bwato. Nitutabitwara nanone tuzaba turi abasabirizi ku isi. Cannot believe that Jacob Aribuze ni ukubera iki nanone isi yose igiye kuba yarimbuka rwose kuku? would be limiting my faith in God. Oya mwana wanjye, ntabwo nshobora gushidikanya No sacrifice would ku byo so yavuze rwose, yavuganye n'Imana. I'm ever proud of you, my sons. And I always thank the grace of God. Kandi rwose ndabishimira abana banjye. Such grace of God has given me such joy. Nkwiye rwose gushima Imana yampaye ubuntu bwo kugira abana beza nkamwe. Ariko aba bana nanone bari kureba ibintu by'iminani ngo bizabatunga, nyamara ntibazi ko isi yose yari igiye kuba iyabo nyuma y'umwuzure. I will test your faith and your love very soon. Ndaza kugerageza ukwizera kwanyu mu mwanya muto, mwana banjye. Nothing that is mine that is not first yours. Father, if I'm to be blessed before your eyes of God, I need not ask for anything. Let them take the seed plot, Father. Nta kintu na kimwe rwose. Reka dukorane nawe data, ubushake bwawe nibwo bwacu. Nanone barakoranye nanone, ariko hano bari babahagaritse kugira ibintu byinshi batwara mu nkuge birenze ibikenewe. Bashaka gutwaramo ibyo bazakenera mu isi by'ubutunzi nanone, ariko hagomba kujyamo ibiryo gusa. Igihe kirageze, dukwiye gutangira kwegeranya inyamaswa tukazinjiza. Igihe cy'umwuzure cyari kigeze. Ever through times of trouble, Oh Witeka Mana, up my spirits, lift my way into valleys. muri iki gihe cy'akaga n'imibabaro, umwuka wanjye rwose wabashije kuwukuza. Fill me with faith and hope. And if I should weep, Kandi ndagushima yuko rwose wanyujuje ukwizera nanone. My spirit sings for what is to come. Lead me, O God. Umwuka wanjye abasha kureba ibigiye kuba byaba, kandi rwose ndabizi neza ubushake bwawe buzaba. Barabizanye ibikona, nyirahuku nazo ntibazisize. Inyamaswa zose zagombaga kwinjizwa mu nkuge, ikigabo n'ikigore, nanone izizira n'izitazira, ibisamagwe nanone barabyinjije. Inyamaswa nyinshi zinjiye mu nkuge, zamaguge n'ibitera barabyinjiza. Amafarashi nayo yarinjiye, nanone ingaryi yarinjiye, ingurube, utubenzi natwo ntago badusize inyuma. Intare nazo zinjiye mu nkuge nanone. Rwose inyamaswa zose zinjijwe mu nkuge. Bari bararunze ubwatsi bwinshi bwo kuzatunga izo nyamaswa mu gihe cyose zizaba ziri mu nkuge. N'izindi nyamaswa ntazi amazina yazo nazo zarinjiye, n'imbata nazo ntago zasigaye, kuko iyo zisigara ntago tuba dufite imbata mu isi. Inkoko nazo rwose zarinjiye, zinjizwa mu nkuge. Mu nkuge nanone hari hateguye, hari hari ibyumba by'abana batatu nanone n'ababyeyi babo. Inyamaswa zose zo mu ishyamba zarumviye, nyamara ariko abana b'abantu bari bafite imitima ikomeye, ntibabasha kumvira. Ibi bishatse kuvuga yuko abantu bafite imitima ikomeye yo gukora ibibi. Yewe, nimuze murebe di, kiriya ni igiki? Inkuge! Ayiwe, yewe kabisa, nimurebe kiriya kintu pe! Ubundi si inkuge ni iki? Ni wowe utazi ibyo bintu. Igisaza cy'igisazi Nowa cyaravuze ngo imvura izaza, ngo ni ubwato bunini kabisa. Nowa yaravuze ati: "Imana irashaka gusenya isi ikoresheje umwuzure." Ni ngewe ubwanjye warimbura isi, ntabwo ari Imana, ni ngewe mwami w'isi. Ngo ni Imana iba mu ijuru, ngo Imana iba mu gikirere. Ni ukuvuga iriya nkuge bubatse rero, ndatekereza nzayisenya. Urumva nimba batangiye kunsuzugura nk'Imana. Nuramuka ubikoze, uzampe Nowa n'abahungu be kugira ngo mbice n'ukuboko kwanjye. Abantu bari babi, ibyo birakozwe, ariko rero uzamanze ubababaze cyane. Nanjye ubwanjye nzagaragaza uburakari bwanjye kuri kiriya kintu ngo ni inkuge bubatse po, hanyuma tuhite tuyitwika buke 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 buke, kandi tuyishumike neza neza neza. Ha, nuko nzabigenza. Yasetsemo ni umwami. Nanone abantu bari babi Still can't believe mu maso y'Imana. Still can't believe for the first time. Ntabwo wakwizera ko ibi biri kuba ku nshuro ya mbere. For the first time. Ni ubwa mbere numvishe ko hagiye kubaho umwuzure. Like some kind of giant game we were all playing. Seemed like some kind of giant game we now play. Mu gihe cyose cyatambutse, birasa naho ahantu hose hari humye, nta mwuzure, nta mazi, ariko n'Imana yabitegetse. Dukwiye gusenga kugira ngo dukomere kandi twongererwe umwete. You are stronger than you think, Arabelle. Kandi nanone Ariadne and Lila, Arabelle. Icyama nanjye nkaba nkomeye. Urakomeye cyane rwose Rira, kuruta uko ubitekereza. Iyi Mana yabahisemo kugira ngo mube namwe mu nkuge. Nta kintu mukwiye gutinya kugeza ubwo mufite kwizera. Nanone abantu baraje bavuye mu cyaro no mu mijyi. Umwami yarabazanye ngo bajye gusenya inkuge. Abacakara bose barabatwaye. Uko niko inyamaswa zagendaga zinjira mu nkuge. Nanone inkuru y'inkuge n'umwuzure. Yewe, izi ni zo nyamaswa za nyuma rwose tubonye. Nizere yuko nta n'imwe wasize hanze. Oya, twarebye hose. Well, it is the animals. Ariko data, ko ndi kumva amajwi? Ni inyamaswa, humura. Uzi ko noneho nimurebe, nimurebe, ni abantu kabisa. Mu kwitegereza, nimumanuke, nimumanuke, musenye buriya bwato bunini. Yewe, nimwinjire, nimwinjire mu nkuge. Bose binjiye mu nkuge. Mu kwinjira mu nkuge nanone, nimunkurikire. Baragiye, bari benshi. Nanone batangiye gufunga umuryango w'inkuge. Mu gufunga umuryango w'inkuge, abaturage nabo n'umwami wabo bari baje gusenya inkuge byanze bikunze. Urugomo rwo bari barumenyereye. Umuryango warafunzwe. Outside, they're going to break in on us. Outside, they're going to break in on us. Bari kuvuga ngo bagiye kudupfumuriraho. Nimushyiremo umuriro bantu, nimushumike, mucane umuriro ku mpande zose. Umuriro barawushumitse, bagerageje uko bashoboye ngo inkuge bayitwike. Ndi kumva impumuro y'umwotsi. Data, muhungu wanjye, tuza, tuza umutima. Baracanye, barashumika inkuge, ntibashaka yuko yahaguruka byanze bikunze. Bari baje guhemukira Nowa, bamwirukanye mu mujyi. Aha bari baje gutwika inkuge, baracana umuriro rero. Umuriro, umuriro, fire, fire! Bafite imyuka, bafite yewe, buri wese n'inyundo n'umuhoro n'ibi byose byose, bageragezaga kureba uko bapfumura. Nanone umuriro nawe ni mwinshi, barashumitse, bakora uko bashoboye, ariko nanone muri icyo gihe You can almost smell their hate. bumve. Destroy us all. Father Noah says we must turn a deaf ear to the outside world. Noah says we must turn a deaf ear to the outside world. Ni ukuvuga Nowa yaravuze ngo dukwiye kwiringira Imana tukayizera, ariko abahonda bo ntibaretse guhonda. Ibigeragezo bishobora kuba byinshi, ariko ntuzareke kwiringira Imana. Uzumva bihondagura, ariko ntuzareke kwiringira Imana. Uzumva amajwi yabyo, ariko ntuzareke. Nimutebuke bana banjye, nimuze. Baramanutse nanone, baracanye mu gucana. Yewe, nanjye rwose niba mfite ubwoba, sinzi uko biri bugende. Bifate nk'ibintu byoroshye. Yewe, umuriro kabisa! Dore na cya gisaza nacyo kirimo kiravuga ngo umuriro cyaguga. Abantu bose bari babi mu maso y'Imana. Mutwike gake gakeya. Nyamara igiti cyitwa gofero nacyo cyari gikomeye. Ikirere cyarihindurije, barareba kuri uwo mwanya. Nimurebe ikirere we! Hayiwe, nimurebe ikirere, ni ukuri. I've never seen such a storm. Mu kwitegereza ikirere, ayiwe, ntabwo nigize mbona rwose guhinda nk'uku. Bishobora kuba ari ubuntu by'ubumaji. Ni ukuvuga nanone bagize ubwoba. Wa mupfumu we, gira icyo ukora sha, gira icyo ukora turebe ko twabivamo ibi. Yarazamuye nanone, imbaraga zaramukubise, apfa atyo. Nanone uwo yapfuye atyo n'amababa y'ibijwangajwanga ku mutwe. Ubumaji bwe yarabupfanye. Mu kubupfana nanone imvura yatangiye gutonyanga. Murabyumva? Iraguye, imvura igiye kugwa. Ayiwe, ayiwe, baranezerewe. Noneho mu kunezerwa ntabwo ari imvura gusa, hari harimo n'umujinya w'Imana. Yewe, nimukore ku buryo mwita kuri buri kimwe cyose. Nanone ku rundi ruhande inkuge, imvura yaraguye, imvura igwa ari nyinshi. Abari bari mu nkuge bari bafitemo amahoro kugeza igihe bazasohokeramo. Baguga hano hanze rero batangiye gutoha, ariko ubu ni njyewe Mana. Ariko se kuba ari Imana kandi imvura ikaba iguye, none kuri uru ruhande abantu bose imvura irabakubita hepfo haraguru, nta buhungiro bafite. Nanone kandi uravuga ngo ntiwavuga ngo uri Imana, none nimba uri Imana wahagaritse iyi mvura. Nanone hano imvura yaraguye. Imvura iragwa ni nyinshi. Bibiliya iratubwira ngo ijuru ryabaye nk'iritobotse, amasoko y'ikuzimu yose aragomororwa, hanyuma hagwa imvura iteye ubwoba. Iyo mvura rero nanone yishe abantu bose batumvira Imana, yishe inyamaswa zitari ziri mu nkuge, yamazeho. Ibinyabuzima byose ku isi. Inkuge nanone yatangiye gucubangana kuko yari igiye guhaguruka. Nanone umujinya w'Imana hano yawugaragarije muri iyi nkuge, muri iyi mvura, ariko abari mu nkuge bari bafitemo amahoro. Mu gihe nk'iki ngiki rero, nanone Imana yashyizeho indi nkuge, ariko gakiza, iyo uri mu gakiza ntacyo uzatwarwa no kurimbuka kuzaza. Abantu barapfuye, bapfa nabi, bapfa nk'imbwa, barapfa rwose. Bamwe bahungiraga ku misozi, ariko amazi akanga akabasangayo. Isi yose yarengewe n'amazi. Tukubwira ngo utarareba ayandi mafilime twaguteguriye kuri VPM SPS, watangira kuyareba uyu munsi. Nanone dufite amafilime arenga 40 ashingiye kuri Bibiliya. Tukwibutsa ko wakora na subscribe kuri channel yacu kugira ngo buri kimwe cyose cyiza dutegura kikugereho, gikomeze ukwizera kwawe. Nanone mu nkuge bagombaga rwose kugira ibyo bishingikirizaho, kubera yuko inkuge yari iri hejuru y'amazi igenda. Nanone icubangana, itari yafata stabilité. Nanone mu kwitegereza, inyamaswa zose n'abantu bose bari mu nkuge bari bafitemo amahoro. Inkuge nanone yari igizwe n'ibyumba bitatu. Bamwe bavuga ko ibyo byumba byasobanuraga nanone ubutatu bwera, Mana Data, Umwana n'Umwuka Wera. Iyo duhungiye muri Yesu, tuba duhungiye nanone mu nkuge. Amazi yariyongeye cyane. Imvura yamaze iminsi igera kuri 40 n'amajoro 40 igwa mu isi. Bagombaga guhura nanone bagasenga Imana. Imvura yageze aho ihagarara kugwa, ahantu hose haratuza, n'inkuge iraterera. Imirimo mu nkuge yarakomeje, bararyaga, baranywaga. Imana yari yabashyiriyeho ubuhungiro. For the past few days, I've hardly heard the rain falling. Maybe Yewe, ndatekereza rwose yuko imiraba yahagaze, ntabwo nkiyumva. God said he would send down the rain. Yewe, Said he would send down the rain. amajoro 40 rwose n'iminsi 40, Imana yaravuze rwose ngo izohereza rwose umwuzure, imvura. None dore imvura irahagaze. Kuri iyi nshuro Nowa yaje kureba. Mu kwitegereza, isi yose yabaye inyanja imwe, nta hantu na hamwe ho gukandagira. Iyi numa bohereje nayo ngo ijye kureba uko hanze bimeze, yaragarutse ibona nta handi yahungira. So we couldn't find a dry place. Mu kugaruka nanone, Well, we must be patient, eh? Next. Well, we must be patient. Yewe, ntabwo wabonye ahantu uhagarara ku isi na hamwe, nshuti yanjye. Ubwo nyine yabwiraga iriya numa ngo inuma yaragiye ibura aho ihagarara ku isi, kuko isi yari ikiriho amazi, hanyuma irigarukira. Aha abacuranga nabo baracuranga. Hariya n'uriya nawe aravuza umwironge. Ni umuryango rwose wongeyeho kamaguge kamwe. Not only because it corrupt violence, beauty had gone violence. Imana rwose yarimbuye isi. Will it be like Atari uko rwose wenda hari twavuga ngo yari imaze kuba mbi cyane, ahubwo yari yarakabije. Better than we must. Twe rero nitugera mu isi tuzazubaka isi itameze nk'izindi si kabisa. Umugore n'umugabo baraganira bati: "Twebwe Imana ihaye amahirwe ya kabiri, uretse tuzagereyo gusa." Niko abantu benshi bavuga, n'abakristo barabivuga bati: "Nk'ubu nkakira iyi malariya rwose y'imisaraba itandatu, nkabona ngeze ndongera, Mana nazagukorera, nkagukorera rwose ahantu hose." Nyamara yamara gukira akibagirwa imiryango. Likes to be baby. Likes to be baby. Listen. He's at it again. Jake, he's been at it nearly the whole year with Jake up in the sock. He's been at it flunking and string boxing the sock. Iyi miryango yose iraganira igitekerezo bagiye kuzajya mu isi nshya nyine, isi nshya rwose Imana yabaremeye bonyine, ubu bantu umunani bafite gahunda rero mu bwato. Barakomeza bagenda baganira, ari Shemu, ari Hamu, ari Yafeti. Strange, isn't it? Could not live without thinking. Who's going to use all this wonderful learning? Ntabwo wabaho udatekereza. Ubu rwose nari ndimo niga kuri ibi bintu ngo ndebe rwose ukuntu ibintu bizaba byagenda nyuma. Nanone hano yamukoresheje ku nda, umanza harimo akana bazabyara bagisohoka mu nkuge cyangwa bakakabyarira no mu nkuge. Nanone abangaba Be patient now. bifate nk'ibyoroshye, inshuti yanjye, ba wihanganye, ba wihanganye. Ni Nowa arabwira ibisamagwe hariya. Nanone Nowa yagombaga kuzamuka. Mwibuke inkuge yari ifite ibyumba bitatu bigerekeranye. Mu kuzamuka ni ukujya kureba uko bimeze. Mu kureba uko bimeze, imisozi yari yaratangiye kuboneka, amazi yari ari kugenda akama. Icyo yohereje nanone kumurebera cyaragiye rwose kigibona imisozi. Ya numa yaragarutse: "Inshuti yanjye, havayo, vayo, vayo rwose hano." Ayiwe, yewe, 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 nimwumve, nimwumve kabisa. Yewe we, isi yagarutse we. Yararirimbye mu gihe burayo ntazi, arabyina, arasirimba. Isi yari yagarutseho rwose. Yewe, hariho itaka ryumutse ra yego. Uribuka ko nohereje inuma, ariko inuma yaje nta kintu ifite, ni uko yari yabuze aho ihagarara. None do uyu munsi do reka nkwereke, do yagarukanye aka kantu. Ayiwe, isi yaragarutse mwaho agacu kamwe. Hewe, ako ni ibabi we, birashaka gusobanura yuko isi yabonetse. Ayiwe, akatsi baragasomye hariya, isi yari yongeye kuboneka hariya. Nabo urukundo bararwerekana. Iyi nkuge yaragiye, mu kugenda iragenda iparika hejuru rwose y'imisozi, y'umusozi wa Ararati. Aho inkuge ihagaze barayifunguye. Mu gufungura inkuge, ibyari birimo byose byagombaga gusohoka. Mu gusohoka nanone Nowa yarasohotse na twa tunuma twe tubiri. Buriya ni akagabo n'akagore, intumakazi n'inuma. Nanone hari harimo n'izindi, ibitazira bafashe byinshi, ibizira bafata bikeya. Barazirekuye zigira mu isi kurya isi. Hanyuma nanone iyi miryango yaramanutse, Imana nayo yarongeye irigaragaza. Yari ishoje isezerano ryayo, yari isoje isezerano ryayo. Nta kindi bakoze, bapfukamye ku butaka bwumutse bwumye n'imiryango yabo. Let them and you be fruitful and multiply. Nimusohore ibinyamaswa zose mufite mu nkuge zijye mu isi kandi zororoke. And understand that love is the divine spark Ntimuzongere gukora ibibi mwabonye abantu bakora. generations unto eternity. But God, Ntimuzabyibagirwe ibyo mubonye none, the rainbow kandi mutazibagirwa ko njye Uwiteka ndi Imana yanyu. of a covenant Uriya mukororombya nshyize hejuru yanyu shall ni isezerano, be destroyed. kuko ntazongera kurimbuza isi umwuzure. Was to live to see his descendants multiply. They, like all God's creatures, Nowa yabayeho kugeza ubwo yabonye abuzukuru n'ubuvivi bwe. Noah had fulfilled his Imana yongeye gutangiza isi bushyashya. Nowa nawe yasoje misiyo ye neza. Nuko na filime igenze rero nanone iboneka mu byanditswe byera. Tukubwira ngo jya kuri VPMSPAC urebe ayandi mafilime menshi cyane. Ntabwo twabasha kuyarondora nonaha, ariko hafi ya topic yose yo muri Bibiliya ifite filime. Niyo mpamvu tuvuga ngo wifuza kureba filime zacu wajya kuri VPMSPAC, hanyuma ugakora subscribe, warangiza ugakora comment, ugakora share, ugakora like, ukagaragaza yuko udushyigikiye, kandi nawe ugakomeza kugenda ukomeza ukwizera kwawe ushingiye kuri aya mafilime tugenda turebera hamwe, usoma ibyanditswe byera, ndetse wiga n'amasomo ya Bibiliya kuko nayo arahari. Byose byose byiza kuri mwebwe turabibategurira. Imana ibahe umugisha. Naho ubutaha, mwari kumwe na Misiyoneri Kiza Benjamin, VPMSP EAC.